naseka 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 ku buryo nawe byamucanga bikamucanga kuko ndumva naseka naseka nk'amasaha atanu ndimo ndaseka waba uri guseka waba umuse uburyo ameze uburyo asa uburyo agize de Nchuti bakunzi ba iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu kumwe rero mumaze kutumenyera ko tugira gutya tukabazanira umukozi w'Imana cyangwa umutumirwa n'ubu imbere yacu murahabona umukobwa nangiye kuvuga ngo umwana w'umukobwa sinari kumukira murahabona umukobwa niwe tuzanye reka rero atangira twibwira kugira ngo tuze tuganira mwiriwe neza mwiriwe amakuru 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 ni meza wow tuguha ikaze ku iyobokamana TV urakoze cyane usanzwe yizi yes Ujule vigano vya? Rimwe na rimwe. Kuchubilewa rimwe na rimwe kandi hoza hibdizi? Nuko akenshi nyini mbona ma link menshi cyane so hari igihe ncisha mo nka wow uyu ni ndero tugiye kuganira kugira ngo abadukurikiye babashe gusobanukirwa ni Tumusime Juliet amazina ngaba ndi umukobwa ukijijwe umukobwa ukunda kuramya Imana no kuyihimbaza TV presenter ngaba nsengera Miracle Center ngaba naba ni nk'abantuye mu rugando nkaba nkunda kuganira n'abantu ndabikunda ko n'abantu bice hamwe batera story baseka mba numva ibintu mishimishije mu buzima bwanjye yego iyo uvuze ngo TV presenter hari abantu badukurikira batabasha kumva izo ndimi bishatse kuvuga iki ishatse kuvuga umuntu ukora ikiganiro kuri televiziyo ubu ni umunyamakuru wa televiziyo okay Tumusime Juliet ni umunyamakuru ukora ikiganiro kuri televiziyo ubita TV presenter utangira rero aba ikiganiro ukora cyitwa ngo iki kugira ngo abantu nyine bamenye uwo tuzanye arindi nkora ikiganiro kuri RBA cyitwa TV Sunday Live nyikora na my brothers Ronnie na DJ Sean ndetse na sister Becky Mwamwumvishe rero uwo tuzanye ni Juliet ano munyamakuru nyine ukora ikiganiro cya gospel kuri RBA ndetse akaba n'umuririmbyi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana Juliet amakuru yawe Amakuru ni meza urakomeye yego urakona cyane urakoze cyane fresheri nyinshi oya oya iyo umuntu akijijwe ubundi ngahora na fresheri niko bavuga ya bibaho yabyana shoboka harimo gu harimo fresheri sesa wow Juliet ubundi watwibwiye ariko uti nkunda cyane kuba ahantu hari abantu baseka bishimye ati mbese ukunda odere y'umunezero niko yego yes wow none Juliet ku bantu wenda baba badukurikiye bagize amahirwe wenda yo kukubona twatangiye tukubaza watangiye ubundi gukora itangazamakuru rya Gikristo ryari ese ukiri umwana mutoya nubwo nubundi utarakura cyane byakanga abantu watekerezaga wenda yuko uzinjira muri kariyeri yo gukora itangazamakuru ntabwo nabitekerezaga n'ubw'Imana okay ntabwo nigeze nimva kuko nge nakuze mfite ubwoba naragiraga isoni cyane so aho ngiriye muri high school kureri deka so mpabwa inshingano nyinshi binsaba ko nsengera ikintu cy'isoni isoni zikamvamo so maze kubisengera Imana iramfasha bigenda bimvamo kubera ko nagomba guhagarara imbere y'abantu kandi nkakora icyo nashinzwe gukora byizigenda zimvamo zibiza kugera ahantu bitangira ahantu ntangira kuba umu MC mu bitaramo bitandukanye kuri Sedo Kigali ariko ntabwo nategeza ko nabo umunyamakuru gusa nyisohoka nyirangiza senior 6 nibwo nasengeraga hariya Miracle Center sengana na Ronnie aha noneho Ronnie akajyaza dukorana kwa turirimba muri korali imwe muri worship team akajyaza kandi bakabona uburyo nisanzura ku bantu uburyo ndi open uburyo ndi cyavuga shimi umuntu ashobora kuba umupresidenta mwiza you know 2015 2015 so arangije arambwira waretse ndabyibuka hari kuri Bonani arangije arambwira wambabariye nkagutumira ukaza nk'umutumirwa mu kiganiro weragikora kuri Remigo TV yes cyaho zari Remigo TV iza kuba Royal TV yego hanyuma anumira nk'umutumirwa
ndagenda ariko urumva ibintu tamenyereye numvaga mfite ubwoba hanyuma yaho turicara nyicara ngeze muri studio ikintu cyane ubwoba cyambere nta matara na kamera nkabona kamera nkenye imbere yanjye ndatitirangira ubwoba noneho umuntu director ari muri control room ahitabona ko nagize ubwoba arambira araza arabanza amasomo amara mu bwoba arangije arambira wumva uri free wumva uri free yo kuvuga ibikurimo cyangwa kumva ko ari ikintu kiza wavuga nu izi kamera nizigukange nange nshire kubwoba rero tutangira ikiganiro so mu kugikora ni ibintu nakuze numva nshaka kuvuga gutambutsa ubutumwa bwiza aho bwagera hariho hose nkumva ndashaka gukorera imana nyiri mutoya nyiri urubyiruko nkumva nabwira abagenzi banjye gukizwa nkumva nababwira so nari ngize amahirwe yo kubona ivugira kuri televiziyo aho nkurikiranwa n'abantu benshi noneho mba open noneho ndafunguka dutangira ikiganiro ndavuga Roni nsa nkaho mupiga mukuntu ukuvuga uko we yarataramenya neza ikinyarwanda hanyuma turagikora kiba cyiza bose yaragikurikiye aragikunda cyane arankunda aramubwira ati wambabariye umuko ukamubwira kwambira kazaza kundeba ngira ubwoba mama magaje ndavuga nakoze iki niki kintu navuze kibi nakotoye arambwira ati wowe ntugire ikibazo ugende umwitabe wumve ndagenda nyihagera arambwira ati nagukunze nakunze uburyo ukoramo ikiganiro wavuze uwava mu presenter mwiza ndashaka kuguha ibindi biganiro nka gukurakira nka guhi cyawe nyine aho uvuga wisanzuye ndambwira njewe ikiganiro cyanjye nikijyanye n'ibyo yobukamana ntago najya mu bindi ashaka kubinjira mu ndambwira aho ya niki ngiki nacyo kandi mfite kujya kwiga muri kaminuza amasoma nota naza nzajya muri kaminuza shonshora kujya mu Butare cyangwa nkajya hanze y'u Rwanda ati ndagukeneye so nza kwisanga muri iyo nuza biza guhinduka loyo nanone nkomeza kugumamo bisanga muri nza yeza kugenda nisanga muri RBA nubuntu bw'Imana urukundo rw'Imana kuko iyo umuntu akubonamo passion wowe wenda wumva yuko ntago wabyize cyangwa ntago wagize ute usanga umuntu akakubona akasanga wa muntu wabyize wenda abujwe amahirwe ko uhura yabonye kwibaza niki nahaye Imana so nubuntu bwayo rero ndashimira Juliet ati nari umunyesoni nyinshi cyangwa nagiraga isoni nyinshi cyane ati byansabye gusenga amasengesho menshi uretse kuvuga wena amasengesho menshi waba wibuka igihe wasengeje isoni kugira ngo zigende wasenze igihe kingana iki cyangwa umwanya oh nabifashijwemo na pastor wari iri kuri LDK kuko nari namubwiye ko nashobora gufata inshingano arambwira ati ndashaka dufatanye iminsi itatu dusenge so tujya mu cyumba turasenga kuko niba hari hano nagiriye ibihe byiza cyane na nubu ngira ngo bikinemberamo ni ibihe nagiriye muri secondaire kuri LDK nahakoreye nahagiriye ibihe byiza byo gusenga so twarasenganye mu byukuri nagiye numva Imana igenda imbohora igenda ngo icyifuzo gikomeye wari ufite kwari kusenga Imana uvuga ati Mana koko wamaze isoni no cyangwa wampaye gushira isoni oya buriya iyo kwisinyarwanda ki bo nyine mpa gutinyuka exactly gutinyuka kuvuga ijambo ryawe kuko nari kwayoganiza nari na pastor Olevo byansabye ko nagomba guhagara imbere y'abana barenga 300 nkabigisha ijambo bakanyakira twakiriye pastor wacu urumva iyo nabaga mfite amasoni nubikaga umutwe nkawubika mpaka so abantu bikabacanga so byabaye ngombwa ko mvuga mpano bari wamaye umurimo nyemerera ugira ikintu unshiramo uninyure unyambika imbaraga n'ijambo ryawe mbona Imana irabikoze utangira rero uba winjiye mu itangazamakuru gutyo nyine arurimo uduhereza ubuhamya bw'inzira ndende byanyuzemo Juliet umuntu dukurikiye aravuga ati ubundi Juliet mu buzima nzwe abahute akunda uretse gukunda abantu nkuko watangiye ubivuga akunda iki se nageze mu wakangahe niba ari umunyeshuri se n'umwana wakangahe iwabo se afite umukunzi utuntu nkutwo ngutwo baragenda batwibaza ngo tukukubaze wenda genda usobanura aho gato gato yahumura ntabwo turi buze kukubaza cyane Juliet rero yarangije kaminuza umukobwa w'imyaka 24 nize banking and finance ikindi ikintu nkunda
ubuzima busanzwe imbere yawe hari ibiryo by'amoko menshi n'ibinyobwa wenda wanywa iki wa nkunda yogurt ya nkunda yogurt ibiryo Searching cyangwa bimeze gutye urukundo na Juliet nanjye nakubaza ngo hari imeta abonye nambaye oya ntayo nabonye kuvuga ngo iyo umuntu atambaye imeta abari single mm-hmm. but I'm not searching mm-hmm. yes shatse kuvuga yuko nge ntabwo searching ahubwo bara Wewe baragusakiga. Uracya okay kubaza gutyo hari giye umuntu abari ho atarambara impeta ariko afite umuntu wenda bavuga ati uko byagenda kose byigenze neza uko tubivaganira cyangwa tubitekereza ntazayabikwa nyine n'uyu muntu arahari deja. Iyo ahari icyo gihe ntabwo bukiri searching nubwo wenda umwe mudashakisha. Yadahari uba ukiri mu kibuga cy'umupira w'urukundo umuntu ashobora kubyumva akamenya aho uhagaze. Nicyo mbambaza. Okay. Ibyo ni ibanga ryanjye ariko ngo nyine nibiba ngombwa invitation muzazibona cyangwa ni mbibi yeah that is it ni ibanga ryanjye kuvuga ngo ufite umuntu cyangwa iki ndumva ni ibanga ryanjye nashira hanze ntabushaka kurishyira hanze ariko arahari oya nakubwiye ni ibanga ryanjye ni ibanga ryanjye bategereze ubwo igihe cy'ubukwe nikigera nzabaha invitation na kindi mbatumire tuzishimana erega sinza abana twarimo tuganira ejo bundi bafana cyane we na Runi bavuga ati ariko Juliet na Runi nta kantu buriya karimo no gukorana ikiganiro gusa ayo makuru nta ujya wumva nayo abanyamakuru cyangwa ni wabo nawe warigeze wenda uyumva cyangwa hari abantu babyitiranya gutyo ukakora wenda bamuka n'abakora mu rungano naje niteguye kumbaza icyo kibazo numvaga kitari buburi kubera ko abantu benshi bagenda bivuga uko bashaka cyangwa uko babyumva ariko ntago wajya kuburanya umuntu kuko umuntu afite uburenganzira ijana ku ijana bwo kuvuga icyo ashaka igihe ashakiye ndabyibuka hari umunsi umwe hari abapasita bigeze kuza baradusengera ngo turashaka mubana ariko baravuga ati tubirimo turasenga so hari ibintu biba ukarenza amaso cyangwa ugacece kugatuza kuko uzukuri muzukuri kuri hagati yanyu so Ronnie he's my brother ni musaza wanje birenze kuri ibyo yes he's my friend my best friend ni inshuti yanjye pe twarakurangiye kinini biretse nibyo turanasengana ariko nta rukundo rwuvuge ngo abafiance ruri hagati yacu Roni ni inshuti yanjye hafi nizera ibiki ibintu byose hahandi hari igihe cyageze bakajya bashaka kugira ngo badutandukanye ukuntu so gaca hirya kambwira Roni meze gutya ndageze gutya I don't know target bari bafite ariko kubera ubumwe bw'ubuvandimwe bwaje hagati yacu no gukorana cyane twebwe turicececera tukabihorera abantu bakavuga uko babishaka uko wabikeneye ariko ntago bidutandukanya ndetse no gukorana no guhuza so ndabishimira Imana cyane kandi shimira n'Imana yuko mufite nka musaza wanje yes musaza muri Kristo yesu no urukundo ntarwigeze ruhaba cyangwa rwaba rwarahabaye ukarangira ntabwo ndabariza abantu ngiye urumva abantu niba gufite ngo bashe kukwibariza ndagubabariza ngiye rero n'icyo mbere yabo sasa rero ntarwo rwigeze ruhaba nanu ruzaba na yego kubera iki so musa Osa afi wasanga afite fiance, rage afite fiance, you never know. Ubundi se ubu ntabyo uzi. Iki? Niba mufite cyane. Gusa fata ko. No. Mufate ko. Okay, ndashaka ko bafata ko. Roni ari musaza wanje. He's my brother, my best friend. Nisangamo akaba open kuri nje ntaje nkamwisangamo. Ni nka wa muntu ushobora kuza kumbwira ibintu bibi kuri we simbyumve kuko nje ntango umuntu umbwira undi muntu nabye. Ndabyanga pe. So kuko ntacyo bimarira
rero cyangwa bakagenda akamubwira ahita aza direct akabimbira nange ngambwira ntari ko waruzi ko byagenze gutse okay tukaba tukabanyakuri twese kuko turi abavandimwe so nta kindi kintu kiri hagati yacu rero Chuti bakunzi ba iyobokamana TV mwabyumvishe uyu ni Juliet mukunda gutwerera runi ariko rwose adukuriye inzira ku murima yuko uretse kuba ari musaza we akaba ari best friend we nta kindi kintu rwose kijyanye n'urukundo ati ashobora ndetse no kuba afite fiance na Juliet mubona hanga afite fiance yego mbisobanuye na hoya birashoboka navuze ni birashoboka ntabwo nabyemeje ndagize ngo wavuze ngo ngufite fiance oya hoya navuze ni birashoboka ariko ngira ngo nkwereke yuko nta kintu arukundo rudasanzwe ngo ubundi buri ya hari ikintu wenda tuvuga nubwo abantu wenda bavuga ati ni ibanga ryanjye cyangwa ukagira umukobwa mwiza nkawe umukobwa urebwa n'abantu bose kuri televiziyo umukobwa urangije kwiga kaminuza ntabwo wavuga ngo uri wenyine ngo abantu babyumve kandi ubyumve nk'ukuri ngo ndi nje nyine ngo nabyumve kuba wenyine mvuga kuba ngo nta mukunzi ufite koko duhagarare ku maguru yacu tuvuge ngo Juliet nta mukunzi afite bagomba kubyumva nibavuge ngo nta wafite niba navuge ngo ramufite bamenye ngo ni ibanga ryanjye ubashize murunga banga aha bagomaho ngaho oya bagomaho ngaho mwumve ko ari ibanga ryanjye ubwo umunsi byagiye hanze bazayibona Juliet yaruciye ararumira kuvuga ko afite umukozi cyangwa ntawe afite Juliet we present ati ndi muririmbyi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana usibye kuba umunyamakuru watangiye kuririmba ryari impano yo kuririmba yaje gute nabyo urabidusangiza nyine tuza tujya no ku muziki ya kuririmba nabitangiye ndi muri lycée de Kigali njya muri korali mva muri korali himba umuyobozi biva gutyo bimfata gutyo ngenda ndirimba ni ibintu bima amahoro iyo mbabaye nkumva indirimbo ndanezerwa iyo mbabaye noneho ikindi kirenze kuri ibyo cyangwa iyo nishimye cyane nangira kumva indirimbo zizamuka muri njyewe okay nkumva bindimo biranduhura nkumva mfite amahoro muri njyewe naje kugira ngo ndavuga okay njya bikamfasha njya muri worship team nkaririmba nkumva ngo we neza nkumva ndishimye cyane iyo nagiye ku rusengero akenshi mba numva nanezere mva yo numva mfite ibyishimo byinshi cyane cyangwa umuntu akanda akazi ariko ubundi mba numva nishimye n'icyo gihe ngira iyo ndimo ndaririmba ndanezerwa umuntu muhura akakurakaza no umuntu muhura ameze uti cyangwa agukorera iki kugira urakana umuntu mbeshyera ukubeshya Anyo oke okay. Umuntu araza akacora kukubeshyera akakwemeza ibintu kibaza se kuri visage ninde wundi ushobora kwereka ibyishimo byawe abantu turi kumwe bose bita yibona ko nishimye kuko iyo nishimye cyane nko mu rugo iyo nishimye ndirimba zose zinjemo n'asaruna n'usanga ngo kuzo rimbo ravuga ati eh none ufashwe nibiki nyine iyo nishimye birangora kubigumana muri nje ndaririmba nkibyinira nkegire gutyo ndi mu rugo tuno nk'uto bakande bakabakumirwa ariko iyo nishimye bigaragara mu byo nkora mu ndirimbo nkumva no I'm happy uyu ni Juliet turimo tugenda tuganira ati yo nishimye ati abantu turi kumwe nibo ba mbere bahita ko babimenya aha twagiye twari tuvuye mu muziki tugarutse mu byishimo n'umubabaro no kugenda tubivangavanga nibyo sawa ati rero natangiye kuririmba ati muri secondaire nkura gutyo nkunda umuziki ati niyo ndi muri korali mba nduhutse numva nguwe neza noneho rero waje kuba umuhanzi cyangwa umuririmbyi ugera kuri kariyeri yo gukora indirimbo zawe ryari gute byaje gute wumva guwo muhamagara uzawugira wenda kera yo witekerezagaho mu bijyanye no kuririmba nabyo nyine bidusangizeho okay ntabwo ntumva ko nzarimba ku giti cyanjye gusa sinzi niba navuga ngo Imana yaranshotoye simbizi indirimbo nakoze muri 2017 yitwaga Teri Intambwe Imwe
iyo uvuze ngo nakoze indirimbo muri 2017 tukavuga n'izina abantu ntibabyemera kereko bahaya kapera kayo Ndimba zose ndabaha gapera. Oya ntago mvuze zose wewe. Iyo ngiye. Okay. Niko turi umuririmbyi. Biravuga ngo teri namwe imwe. Oh teri namwe imwe. 99 uzirekera uwiteka urukunda gufitiye. Oh mwami ruzatumize isigaye zose ntawazitera. Sibura hari umuntu koko wanenduka gutera intambwe. Sha ya bafite ikibazo ya bafite ikibazo pe so iyo ndirimbo kuyikora yaje mu buryo bw'inzozi ntago nari nziko byaza ariko utinye ikintu rota ukabyuka mu gitondo ukumva uri muri beat neza n'indirimbo iremeraza urumva so indirimbo narayirose ndahantu muri jarida hantu ndimo ndaririmba ndangije indirimbo ndayiririmba mu nzozi yose irarangira bukiye mu gitondo indirimbo ikomeza kunzamo inzamo amagambo igitero n'umbyuka nyiririmbo mwe none yo ndirimbo yikuye he murugo ati ndirimbo yikuye he ntabwo kambabwire iri ndirimbo na Irose nega na Irose so binera courage yo kuyikora yaje gutyo iza mu buryo budasanzwe nange natekerezaga ndayikora maze kuyikora bituma nyine nge uburyo nkora indirimbo ntago navuga ngo mbikora nk'ubu nk'umwuga ahubwo mbikora nko kuramya Imana kuko ari ibintu biba bimfasha mu buzima bwanjye so hari igihe ngeramo nkumva indirimbo irimo iraza ntazahana irimo iraturuka nkumva iraje nkayandika nkandika ntazi ibyo ndimo ndandika nkandika bikaza kuvamo indirimbo nzima ifite amagambo ya iyo ndirimbo wayikoze muhe mwaka buriyara ni muri 2017 yego wayikoreye Nayikorewe na audio nayikorewe na producer Prince hanyuma video nyikorerwa na producer Jado tuyikorera hari mu kibaya cya Restoration Church niho twayikoreye umunsi wa mbere ujya muri studio ya audio ari ubwa mbere winjiyemo byari bimeze gute cyangwa rusanzwe ujyaho wenda ku recording izindi za gutanga ijwi ubwo no kubekinga cyangwa ubwa mbere wari winjiye muri studio byagenze gute ntabwo bawagize nka bwa bundi watitiye kuri kamera umunsi wa mbere ujya kuri kamera bya rusangize iyo action ya mbere yo gufata indirimbo ya bwa mbere nagiyeyo niga muri secondaire kobera ko harabana twa korari twagomba gusohora indirimbo so kuri sorte tukadugasohoka twajya muri studio tugakora indirimbo hanyuma twagiye yo nkareba studio buryo mera gutya nkajya ndeba nkareba buryo bigize nkara matara nkareba nza ekuteri batwambika yese harya ubu ngubu ndiyumva nkumva yoke nagize amatsiko yo kumenya utuntu turimo twinshi cyane mfaho ngaho nyine maze kumenya ahantu bakorera ama audio buryo hameze byarakoroheye rero kujya gukora iza yawe nyine biro ya yes uhera rero kuri teri ntambwe imwe 99 imana izitere ukurikizaho n'izindi umaze gukora indirimbo zingahe kugeza ubu ngubu kuva mu 2017 kugera muri uyu mwaka 2019 maze gukora indirimbo eshatu kuko niyemeje ko ngiye ku giti cyanjye buri nshobokeye buri mwaka nazajya nkora indirimbo imwe nkakora audio na video ubwo no kuvuga muri 2017 nakoze teri nambwe imwe 2018 nkora wa busize iki 2019 nkora nibwo nkoze iyi ngiyi wa sinzaceceka yego wow Juliet afite indirimbo nshyashya yitse ngo sinzaceceka uduhaho akapera kayo kugira ngo tuyivugeho dore ko ari indirimbo y'umwaka wa 2019 nyine nkuko uvuga yuko buri mwaka usohora indirimbo nshyashya agapera Sinza ceceka nono kubivuga nakupenda baba ibihe byose nziko turi kumwe
Iyi ni ndirimbo yitwa ngo sinzaceceka. Usibye iyi ngiye uririmbya kangaka uririmbye abantu bakabashije kumva amagambo agize iki gice uririmbye cyangwa akagati iki gitero. Ubundi iyi ndirimbo ifite ubutumwa bujyanye n'iki muri rusange usangiza abantu bazayumva unayibakundisha n'iki bazabasha gukuramo nibabasha kuyikurikirana neza. Message irimo no kuvuga ngo mbwira abantu bose. Abantu bose bamenye Imana ukabuzi ko wakijijwe nakubwira ngo ntugaceceke ko kuvuga Imana kuvuga ibyiza byayo ushobora guhura n'ibibazo gahura n'ibigeragezo ariko Satani ntakajya gucececesha wumve ko waceceka par example njyewe njya kuyandika nari mfite ikibazo gikomeye so hanyuma mu mutwe wanjye hakaza kwibaza nkavuga se nshaka kubaza Imana ibibazo byinshi ariko bibyendinga pumvuze ngo ntago ngomba kubaza Imana ifite uko ibigenza mu mana bwayo igishakiye ntago ari Imana umuntu abaza ngo kuki wabigize utyo oya ni Imana nyine ni Imana ubwayo so birangira ikibazo cyanjye nyihinduyemo amashimwe mbwira Satani ngo sinzaceceka ku mwamamazano hose ati nagize ibazo byinshi ku mana ahubwo bitumye ntekereza akantu nk'umunyamakuru n'urugero wenda ubwo turagaruka wenda mu buzima busanzwe bibayeho Imana bakayikuzanira muri studio mu kiganiro cyawe ibibazo bitanu bikomeye wumva wayibaza nibihe uvuga ati ibi byo kabisa ntabwo yancika nayibibajije cyangwa niki wayibwira mu kiganiro cyawe nagimana nayibaza naje gusanga Imana itabazwa ntagibazwa ikora kuko ikumenya utaraburusoro mu ndamama ukamenya ngo uzabaho ubunakino cyo wayibaza ntacyo naye mu buzima busanzwe nta gihe ujyatekereza kugira ikintu bazima nuko wenda biterwa na situation turimo wenda agahinda cyangwa ibyishimo byinshi cyangwa bitewe nahuje ariko ubundi ntabwo twakakwiye kwibaza ibyo bibazo mitwe yacu nubuswa bubi cyane ubwo wayireba gusa umva Imana uri Imana natavuga Imana uri Imana uri harishye nta kindi nakora Satani suppose wakoze ni Satani ariko ntabwo yaza bazanye shitani mu kiganiro ati Juliet uyu mugabo niba sinzi niba ari umugabo ati mubaze ibibazo nka bitatu mbere y'uko agenda nawe nta kintu wamubaza wamureba gusa Satani se kuna ubasha afite navuze bibayeho ntabwo na ubuse yabaje twicarana gute twakicarana guteze navuze ngo bibayeho ntabwo nabikonfirimye nanjye ariko ni supposition siko byabaye ugasanga ukiyituruva usanga umutumirwe w'umunsi mu kiganiro ari Satani bakakubwira ngo mubaze ibibazo bitatu uzi ikintu nakora ntabwo namubaze naseka Nyaseka ku buryo nawe byamucanga bikamucanga kuko ndumva naseka nk'amasaha atandatu ndimo ndaseka uburyo ameze uburyo asa uburyo agize ate nyine nicyo cyansetse naseka kuko byabitangaje none usho yarangira mu guseka gusa naseka nawe yabirebangira akagira ubwoba nta kindi pe ando kumaze uburyo yivumbuye wenda mwijuru akigira ikigomeke yari yubashywe agashaka kuba nk'Imana aka nge numva ko nge wamunzanira kuyoboka Imana TV ntabwo naburi bibi wamubaza nge ntago namubaza uzimavu namubaza nuko nzi yuko ibyo yahawe yarabihawe kandi icyatumye amanuka turakize kandi ibyo akora turabizi mbega imishinga yose turayizi nta ciza kibamo nta muri gusa nkamuseka ubundi nkatuzi wanamubwira ati warakotoye nawe kwivumbura oya ibyo nakora ubwo naba nanjye ngiye kujya kumushinja ariko namuseka Tuti bakunzi ba Iyobokamana TV aba n'abanyamakuru babiri bahuye niyo mpamvu turi kuba tugenda tubaza ni ikihe kintu mu buzima bwawe kigeze kugushimisha kuva wavuga kugeza aya masaha n'ikintu cyakubabaje mu buzima bwawe
ikintu cyancimishije mu buzima bwanjye no munsi nasobanukiwe umuntu tuzabana. Juliet, turimo tugenda tugana ku musozo. Tugana ku musozo rero ni iki wagenera abakunzi b'ikiganiro mukora ndetse n'abakunzi b'indirimbo zawe n'abakunzi bawe muri rusange, dore ko ufite abafana benshi benshi baba bagukurikiye, burya wowe niyo utabimenye uretse ko ugenda unabimenya, bagira ubutumwa rero ubagenera kugira ngo tugende tugana ku musozo. Ubutumwa bwanjye ndimo ndabubwira abantu bose bakunda ikiganiro cya TV Sound Life, abantu bose bakunda gospel mu Rwanda, abantu bose bakurikira iyobokamana TV, abanyarwanda n'abanyarwandakazi, nababwira ngo abari mu mana mugumemo, cyane cyane urubyiruko, n'ukuri ndabasabye nshuti zanjye mumbabarire nimba utarakizwa n'ahandi wabonera ubwugamo n'ahandi wabonera ubwihisho keretse mu mana. Kuko iyo uri umusore ukaba uri umukobwa utari mu mana hano hanze ntabwo bigenda neza. Okay, bakunda kuvuga ngo umuntu abarimo arishimisha mu by'insi ariko nta mumaro wabyo. So ntababwira ngo nimba utaramenya Imana ubutarakire sumwe umukiza mu buzima bwawe umwakire, abarimo namwe mugumemo neza. Nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV, murabyumva ko twarimo tuganira na Juliet, ni umunyamakuru ukora ikiganiro cya gospel, akaba n'umuririmbyi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Juliet, turareka tugushimire cyane kuba wemeye kutuganiriza n'ukuri ukaduha umwanya wawe kandi utubwiye utuntu twiza cyane. Nawe urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Yes.